turi kuri bibi rw'intara y'amajyepfo ndetse n'iburengerazuba. Izi ntara zombi nizo zifite umubare uri hejuru w'abaturage bakennye. Ese ibi bibazo biraturuka hehe? Niki kici inyuma y'ubu bukene? Ni muntu tugiye gukurikirana ku buryo burambuye. Ubushakashatsi ku mimereho y'ingo, iyi CV ya gatanu bwakozwe n'ikigo kibarurisha mibare bwerekana ko mu myaka itatu ishize ubukene bwagabanyutse ku gipimo cya 0.9% gusa, kuko bwavuye ku mpuzandengo ya 39.1% bukajya kuri 38.2%. Akarere ka Nyamasheke niko kari imbere mu kugira umubare uri hejuru w'abaturage bakennye bangana na 39.3%. Ese abaturage bavuga iki ku kuba akarere kabo gahora imbere mu bukene? Nta kazi tufite, nta nganda dufite, turakenye rwose. Tubonye inganda tukabona inganda, tukabona imihanda myiza natwe, n'imihanda yacu y'ibitaka igakorwa neza ikajyamo umuhanda mwiza, tukabona dukorera amafaranga, abaturage bagatera imbere. Bariho nabi, ntabwo bariho neza kubera nta mirimo ihari. Nishoboye se naba mbikuye he? Naba nkorera amafaranga, nkaba nishoboye. Nk'abantu bishoboye bazatere Nyamasheke inkunga. Waba utoroye se ngo uzavuge ngo uzajyana mu isoko, ukazajyana ukazatungwa n'iki cyangwa ukazagira ukazatera imbere gute? Inshuro nyinshi ni ukubura akazi k'umuntu yakora nk'ubwo bya n'ubwo budehe bwaza, cyangwa se iyo VUP ikaba yakora abantu nyine bari mu cyiciro cya mbere cyangwa se cya kabiri, ugasanga bari mu cya gatatu batishoboye, nabo ntibabasha kubona amakazi. Cy'ubukene kugira ngo kigabanuke, urebye nko ku kibazo wenda cya mitiweli nicyo nahitangeho cyane, wenda ibyo ngibyo mwatuvuganira kugira ngo noneho natwe tuzajye dukora iyo mitiweli tuyibone, wenda nibashaka baduhagarike hajye hakora babandi bo mu cya mbere. Ubutaka busharira budatanga umusaruro, kutagira indi mirimo itari ubuhinzi, kuba n'abatangiye gutera imbere bajya gukorera ahandi, ngo ni inzitizi ikomeye ituma ubukene butagabanyuka muri aka karere. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Kamari Aime Fabien yemera ko hari ikibazo cy'abaturage bakennye, ariko nanone akaba gishaka icyatuma aka karere kadakomeza kuguma mu murongo w'ubukene, dore ko n'ubushakashatsi bwabangirije ubw'umwaka ushize bwashyiraga Nyamasheke ku mwanya wa mbere mu baturage bakennye mu gihugu. Turabizi, turabyemera, ikiriho n'iki nuko turimo turarwana, nuko twareba impamvu tukareba aho twasitaye, ubu nizo ngamba turimo. Ubwo harimo izagiye zigaragara, harimo urubyiruko rudafite akazi cyane, harimo urubyiruko rwinshi ugereranyije rutarimo rurakora rwo abari ku ishuri abagera gute, harimo abasaza benshi. Akarere ka Nyamasheke ni kamwe mu turere dufite abasaza benshi. Muri rusange, ubushakashatsi bw'ikigo kibarurisha mibare bwerekana ko igipimo cy'ubukene mu ntara y'Iburengerazuba yose cyavuye kuri 46% kigera kuri 47.9% kuva muri 2014 kugera 2016. Guverineri w'iyi ntara Munyantwari Alphonse asanga iyi ntara idakwiye kuba urugero rw'abantu bakennye, ariyo mpamvu kurwanya iki kibazo bigomba no guhera mu muryango. Iyi ntabwo ari intara yasigara inyuma y'izindi mu rwego rw'ubukene. Turafite amahirwe menshi kuva ku rwego rw'intara rw'uturere dushyira mu bikorwa ibyerekezo by'igihugu, ariko na buri bugo na buri muryango ukora kugira ngo witeze imbere, ariko twongere ubumenyi bw'abanyarwanda mu ngeri zinyuranye. Turabona dufite icyizere ko iyi ntara ubukene burimo buzagenda bugabanuka mu buryo bwihuse kurushaho. Ubukungu bw'igihugu kugira ngo bukomeze kwiyongera nabyo bigomba kujyana no guha uruhare runini abikorera, kuko abikorera nabo ni inkingi ikomeye y'ubukungu. Imiterere rusange y'intara y'Iburengerazuba igizwe n'isunzu rya Congo Nil, nacyo ni kimwe mu byongera ingano y'abaturage bakennye muri iyi ntara. Kuba uturere tuzi imbere mu bukire ari utwo mu mijyi, ngo birasaba leta gushyira imbaraga zihariye mu turere dufite ubukene by'umwihariko two mu cyaro, nk'uko bisobanurwa n'abasesenguzi mu by'ubukungu. Igikorwa cyose kigomba gukorwa leta yakirebeye hamwe, ndetse n'akarere kagashakisha uburyo kagwiza imbaraga z'uburyo karonsa abaturage bako imirimo, ndetse n'imishinga y'iterambere ituma abaturage bagera ku ifaranga, ituma abaturage bakora, ituma abaturage n'ibibonetse bibasha kugaruka bikabageraho, byaba byiza kurusha. Iyo usesenguye raporo y'ikigo kibarurisha mibare usanga intara y'Iburengerazuba n'iy'Amajyepfo, ni ukuvuga kimwe cya kabiri cy'uturere twose tw'igihugu dufite ubukene, by'umwihariko uturere dutanu tw'intara y'Iburengerazuba tuza mu turere cumi dukennye kurusha utundi mu Rwanda. Jean Claude Mutuyezu, mu ntara y'Iburengerazuba.